Mano baretse gufata video man. Nyine mujye mwumva ni byibuza n'umuntu sibyo bro. Ndabizi ko mukunda gufata ibi ahantu hose video bro. Urumva man. Jewe intungiyo kamera bro. Sibyo bro sibyo. Je nanubwo mbyitaye ko buri kumfotora. Ahubwo reka okay byo kumfotora reka tubireke. Guys, hari ikintu njyana kubabwira ngiye man. Mujya mubona nubwo turi abanyarwenya sibyo. Ako nagara kuvuga ngo twebwe ntago tubabara cyangwa se nta muntu tugirana ibibazo nawe. Nubwo ngiye ndi umunyarwenya pe. Abantu bahanzi bankurikirana bazi ko nkora ibintu by'urwenya gusa kandi koko nibyo nkora gusa urumva ariko nje hano ngo mbabwire ikintu kimwe bro ikintu kimwe ngiye kubabwira noneho nimushake mucere ko nkibwiye cyase n'abantu bose babirebe n'amashaka buri wese kirebe urumva nubwa mbere ngiye kuvuga kuri iki kintu kitajanye na comedy cyangwa ni ikindi kintu ngiye gukora nasanzwe nkora bro no kubivuga nyine tungiye biri no kuntera gahinda sibyo nubwa mbere nageze mu rugo ngasanga bansigiye ifiriti mu nsahani ariko hari nasho nyakuba none se aho mu Buhinde ni iki cyerekana ko umuntu ari umukobwa urimo satanisha kwa muganga barebe ko gifite ubwonko ona santimetero ndakudiye none se koko bitiza amafaranga cyangwa ukure mu rwagashya kanyagura se mama yankubita uyanyenyengere none nakwica gaho hitamo nahitamo kuyakwima ngubu kuko ndi muzima fata uhisemo neza ngaho ta basi se wamaya y'ikiro kimwe beti njye simage kubera ho mani izaguhana ahubwo izahana abantu nkamwe muri ibiro bitatu ari no wabuze kimwe Salama nyakso fresher musa wangurije bibiri se reka ntaye mfite Oh please ntabwo warusha imbaraga Dawidi nta muntu uri hano washwanyaguje ipuse cyangwa inkoko Dawidi yashwanyaguje intare ariko abonye amabuno y'umugore aragwa mugende gake ni ku cyumweru twese tuzahabwa impondo dutabarutse no ube mumu atonda waje aujourd'hui aussi c'est notre la kiriya cyurudasha icyuruda uriya sharu nyegetseho nakumva ari sawa muri Amerika ngo ni mwijuru ngo nta kitahaba n'ingegera zirahaba kanzwe